Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, dushima Imana muri iki gitondo iyo iturinda, yo iduha guhumeka amahoro, yo iduha kubaho, n'ishimwe rikomeye, haleluya, haleluya, ishimwe rikomeye kuba uriho, kuba ugihumeka, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Dushimiye abantu mudukurikirana kuri Dufite Imana TV, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, mwebwe mudukurikirana muri South Africa, Imana ibahe umugisha, mwebwe mudukurikirana mu Rwanda, Imana ibahe umugisha, mwebwe mudukurikirana muri Amerika, Imana ibahe umugisha, mwebwe mudukurikirana muri Australia, Imana ibahe umugisha, mwebwe mudukurikirana muri Canada, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Reka dushime Imana muri iki gitondo ko yatugiriye ubuntu tukaba tugihumeka umwuka w'abazima. Mana yacu, Imana ikomeye, Imana yo kwizerwa, Imana y'amahoro, Imana ifite imbaraga, dusengeye mwene data, Mana udukurikirana umuhe umugisha, dusengeye mwene data iri jambo dufatanya kurisangira, Mana umuhe umugisha mu izina rya Yesu kandi ukomeze umugirire neza, mpagaritse ibimurwanya byose bikurweho n'imbaraga zawe. Uwiteka urashoboye nta kikunanira. Mana abari barwaye bakire, abari bafite ibibazo bitandukanye ubabere umutabazi, ubabere umurengezi mu izina rya Yesu Kristo. Reka Mana data wa twese ababonaga bikomeye imbere yabo ubihindure ibyoroshye, bakubone nk'Imana ubigaragarize. Urakoze ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Hari ijambo dusanga muri Nehemiya ibice ni 6 n'umurongo w'9, haravuga ngo bose bashaka kudukangisha bibwira yuko amaboko yacu azatentebuka umurimo ntukorwe, ariko Mana yanjye unkomereze amaboko. Imana ishimwe. Uyu ni Nehemiya, yari ari mu bihe bigoye, yari ari mu bihe barwanya umurimo w'Imana, ariko Nehemiya ashaka kubaka inkike z'i Yerusalemu zari zarasenyutse. Reka nkubwire, hari igihe ugira ishyaka ryo kugira ngo wenda ugire ikintu wakora, ariko ugahura na Tobiya, ugahura na Sanibalati. Uyu Nehemiya nawe agira icyo kintu cyo kumurwanya, cyo kugira ngo atakubaka inkike z'i Yerusalemu, kandi yabonaga zarasenyutse, akwiriye kuzubaka, akwiriye gukora umurimo w'Imana. Imana ishimwe, haleluya. Reka nkubwire mwene data, ibikurwanya birahari, ibituma udakora akazi kawe birahari, ibituma udatera imbere birahari. Abo ni ba Tobiya, abo ni ba Sanibalati. Mu izina rya Yesu ndategetse muri iki gitondo ngo bakuve imbere ba Tobiya, ngo bakuve imbere ba Sanibalati. Imana ishimwe, ngo bahura na Nehemiya baramurwanya, bamuhimbira amakuru, bamuhimbira ibinyoma. Imana ishimwe, ngo kugira ngo umurimo wabo udakorwa, ariko ngo Nehemiya ngo akomeza kurwana. Imana ishimwe, ngo afite inkota mu kuboko kw'ibumoso, haleluya, ngo ukundi kuboko kuriho kubaka, ukundi kuboko kuriho gukora. Imana ishimwe, haleluya, ngo bamukangisha ibintu byinshi bitandukanye, ngo bibwira ko ngo amaboko ye azatentebuka, ngo ntakore umurimo, ariko haleluya, aravuga ngo Imana ya Israheli, Imana nizeye, haleluya, aravuga ngo agira kwifuza kwiza. Mwene data, nawe mu buzima bwawe ujye ugira kwifuza kwiza. Aravuga ngo Imana ya Israheli inkomereza amaboko. Reka nkubwire mama, Imana igukomereza amaboko. Papa, Imana igukomereza amaboko mu byo ukora, mu kazi kawe, Imana igukomereza amaboko, mu mibereho ya buri munsi, Imana igukomereza amaboko. Imana, haleluya, haleluya, wagerageje gukora ariko ubona biranga, Imana nigukomereza amaboko, urakora bikunde. Imana nigukomereza amaboko, Imana ishimwe, haleluya, urabona akazi. Imana nigukomereza amaboko, uracuruza byemere. Imana nigukomereza amaboko, haleluya, urashobora kwishyura amadeni. Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Imana yo mu ijuru muri iki gitondo igukomereza amaboko. Muri iki gitondo umugisha w'Imana itanga, Imana igukomereza amaboko mama. Umugisha w'Imana ube ku buzima bw'abana bawe, umugisha w'Imana ube ku rugo rwawe, umugisha w'Imana ube kuri famiye yawe, umugisha w'Imana ube ku mugabo wawe. Imana ishimwe, haleluya. Turirukana ba Tobiya ku buzima bwawe, batuma umurimo wawe udakorwa, batuma ibyo ushaka gukora byose biburizwamo mu izina rya Yesu. Urakoze papa.